Twasuje bakunzi b'inyarwanda TV. Aha turi ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba mu kagari ka Gatunga umudugudu ni agasharo. Hakoraniye ministeri ebyiri, ministeri y'ibidukikije yobowe na Bwana Vincent Biruta na ministeri y'ubutaka n'amashyamba yobowe na Tumusimbi Francine. Abaturage bakoraniye mu muganda ugamije gusiba ibinogo byagiye bicukurwamo umucanga. Kwitande hanyitanyira Habimana Vestine hano hantu ubundi mu busanzwe harasanzwe habera iki aha hantu bahacukuraga umucanga ubu ngubu hagiye kubera umuganda tukahahinga hakagirira abanyarwanda bose umumaro kubera yuko wabonaga na hantu harakajagari ariko ubu hagiye gutunga benshi kuba noneho hagiye kugirwa gishanga mukajya muhinga umuceri urabona mihenyo inyungu ihari nuko imirimo yari mike none ni benshi tugiye kwabonera umurimo tukayatuza kuhakorera kandi hakava n'icyo kurya nizo nyungu zihari ni inyungu ku banyarwanda kuko azava umuceri utunga benshi hirya no hino bakwita banyitanya kamwe Pascal igikorwa cy'umuganda urakibona utese igikorwa cy'umuganda ni cyiza urabona ko twitabire turi benshi hanyuma se hano hantu ubundi harasanzwe habera iki aha ngaha bahacukuraga ibintu bijyanye n'umucanga ubwo urabona ko tuburego tuhasubiranyije nta ugomba kongera kuza kuhangiza abivuze babwira ko kuba muhasubiranyije hagiye kubereka ibyo byo ntiturabimenya ariko inama nimara kuba bura baraza kubitubwira muri rusange oya ni inyungu kuri twese kurabona twarwanyije suri ibintu by'ibinogo n'iki ntago baba bikenewe hanyuma se abayobozi barabwira ko ntazabera iki mbo ubu dutegereje ko baza kutubwira turangije umuganda igikorwa kizakorerwa hano habi bene ibikorwa bisiga igishanga kimeze nk'iki ngiki usanga harimo ibinogo hirya no hino ibyangiritse rero nabyo hatangiye igikorwa cyo kubibarura ariko igikorwa cyo kubisubiranya twagitangije uyu munsi ariko azakorwa n'inyigo yerekana ni ibihe bishanga bikeneye gukorwa mu iki kugira ngo bigire igenamigambi rihamye tubashe no kugenda tubara tureba aho tuvuye naho tugeze igikorwa cyatangiye uyu munsi ntabwo nakubwira ngo hari ibimaze gusanwa bingahe kuko nibarura rya buri gishanga cyangiritse n'uburyo cyangiritse n'igikwiye gukorwa naryo ubu ngubu ryaratangiye kugira ngo tubungabunye ibishanga neza birasaba ko inzego zose zifatanya ntabwo n'inzego zibanze gusa ariko n'inzego zose z'igihugu zaba ministeri zitandukanye ministeri y'ibidukikije ministeri ishinzwe ubutaka ministeri ishinzwe ubuhinzi ndetse n'inzego zibanze byanze bikunze birumvikana ubundi rero abantu bakora bene ibikorwa mu bishanga byose baba bakwiye kuba bifitiye uruhushya kuko ubundi bishanga ni ibya leta uruhushya baba bahawe ruba ruvuga ngo wemerewe gukora ibingibi ukabikora muri ubu buryo kandi warangiza ugasana aho wabikoreye ukahatunganya igikunze kubaho rero nuko kubakurikirana kugira ngo ibyo byubahirizwe ntago byagiye bikorwa neza niyo mpamvu uyu munsi ubona turi mu bikorwa nk'ibi ngibi kandi ukabona kuko ku gishanga iki giki cyanjye biri ku buso bw'igihugu nta gishanga na kimwe kitari mu murenge runaka mu kagari runaka icyo tubasaba ni ugufatanya bagakurikirana ibi bishanga ntibikomeze kwangizwa bityo kandi n'ibi bikorwa byo kubisana nabo bakabigiramo uruhare tugafatanya kuko ibyo twakoze hano uyu munsi bigaragaza ko dufite ubushobozi bwo kugira ibyo dusana ariko mbisubiremo kugira ngo ibi bikorwa bigende neza birasaba ubufatanye bw'inzego zose zaba inzego zo ku rwego rw'igihugu za ministeri n'ibigo ndetse bagafatanya n'inzego z'ibanze ku buryo bw'umwihariko uyu ni umugabo
umuganda kusoza ukwezi kwa munani twifatanyije n'abashyitsi mu by'ukuri batandukanye ariko urebye ahanini bafite inshingano mu kurengera ibidukikije rero kuba baje kuduha imbaraga kugira ngo tubashe gusiba ibinogo bya biri muri iki gishanga cyahoza gicukurwamo imicanga ariko haza gusigara ibisimo bidasibye aho bagiye bacukura imicanga rero badufashije kugira ngo dusibe ibyo binogo kuko twifuza kwishanga twongera kugitunganya kuko imicanga yashizemo twifuza ko abaturage bazahakorera ubuhinzi bw'umuceri rero ni igishanga kigali giturutse hepfo ya za kaje bakigahuza no kugeza na kinyinya agace kari gasigayemo rero ni agace gato cyane kageze nko kuri hektari 10 nizo zitazatunganywa kugira ngo zihinge ariko ni igishanga kigali cyane kigera ku murenge wa kinyinya kikamanukana rutungana na bumbogo turifuza ko nikimara gutunganywa hari n'uburyo bazayobora amazi kugira ngo abaturage bifuze bahahinge umuceri nk'uko bawifuza bahuze n'ikindi gishanga kigikomeza kirimo umuceri hari abajyaga baduca muri humye ninjoro bakaza kwiba kwihisha bakitwikira ijoro bakaza gushukuramo ariko ubu ngubu hari ingamba nshya twafashe ku buryo tugiye kubungabunga kurushaho kugira ngo tutazongera gutakaza imbaraga zingana gutya nabo kuko abenshi twifatanyije muri uyu muganda babonye ko mwumvishe n'inyigisho bahawe nyuma y'umuganda nabongera ngo amasomo bayabonye yuko tugomba kurinda ibishanga byacu matora y'abadepute ni ku iteriki ya gatatu nzeri nizere ko buri wese azaho azatorera azi neza ko ari kuri liste afite ikarite y'itora hafi muzitabire muri benshi ni igikorwa tuba dukeneye kugira ngo n'igihugu kibone inzego z'ubuyobozi twiyemeje kugira nazo zibe zihari zuzuye zikore inshingano zazo kandi hari ibindi wakibwiye ko tutari dukwiye kuba tukibutsa mituweli ibyo kurwanya ruswa nabyo ni ibintu bigomba gukorwa buri munsi ngomba kubihoramo ngomba kubyubahiriza ubwo butumwe bwose bwatanzwe n'ubundi ntasubiyemo ndibwira ko mwabwumvise kandi ko mubugeza no kubataje hano byose bikagenda neza mituweli tukayitabira tukitabira amatora tukitabira kubungabunga ibidukikije by'umwihariko ibishanga ariko by'umwihariko abaturage hano twafatanyije bo mu murenge wa Nduba turabashimiye cyane asigaye mugira umunsi mwiza